Sarebbe boss di Dio. Ele Bobo TV. Yes. Hano rero nago bintu byoroshye ariko nanone biba biri ngombwa ko twabije. Hano haje kuba ikibazo kimanuka isara ikunguranye kuko haje gushya inzu yari arimo abatasi ariko bakavuga yuko kugira ngo iyo nzu ibe yahiye byaba byaturutse kuri gaz. Kuko igenda ihiramo n'ibintu byinshi ariko icyo dushimira mu gihe cy'Imana ni uko nta muntu waba yigeze ahira muri iyo nyubako. Thank you.
Mbese imodoka bazihagaritse ziba zireka zikinyurira singaye ngo rero mwabibonye ko umuriro warumeze nabo byari byoroshye niyo mpamvu nabani inshuti n'abavandimwe namwe muzi uyu muryango wahuye n'iki kibazo cyo kuba imatoso yabo yahiye mu begere mu basure mu bihanganishe mu gihe cyo mwafasha nyine hari n'icyo mwakora nyine mubaremere kuko kabisa barahuritse rwose bahuye n'igihombo kidasanzwe nanjye rero maze iminsi narabuze abantu bakanyirikiya sirepo bimeze bite hari byinshi narindimo hari byinshi ndi kugenda mbategura muzagenda mubibona hari ibintu byinshi nzagenda mpindura mugiye kujya mubona muri iyi minsi ariko abantu mbabwira ngo abana ibyiza biri imbere ndashaka kuza nk'abakorera ibintu byiza rwose umunsi ko ngo bamuhora bamubona muti sirepo uri uwa mbere wowe n'usanzwe alright ndabakunda cyane kandi mbasaba abantu mutakora subscribe mukore subscribe abantu mutarakora like muzikore mushyire mu comment utemewe no gusubiza umusore nkunda cyane umusore bita Emmy ariko ngiye kuvuga ka kazina nkunda kumuhimba narakarwa mwita Emmy Ruvi umeze ute ni umusore ufite indi cyane yazimeze akiri umwana rwose niyo turi kureba kwaba ati se sogokuru wawe umujyanye hehe ntabwo yaba yararabizi arabizi ko njya wenda kumusezaho ati nawe uri muzehe kabisa ariko ntabwo bivuze yuko ashaje n'umwana ukiri muto ariko niyo agushyizeho ibitekerezo byo muganira wumva ko ari umuntu kabisa usobanutse wumva ko afite ubwenge rwose nk'ubw'abantu bakuru umusaza we nimba kwemera cyane nubwo ngusuhuze n'izindi nshuti zawe cyane abo bita ba jemuze abo bita ba karalisi abo bita ba titsi abo bita ba garasi abana bose ubasuhuze cyane cyane kandi ubabwiye ati selebobo arabona ugasuhuza n'abanyeshuri mwese mwiga muri kaminuza ya iyeri kandi abakunda cyane n'abiga muri kaminuza ya IPRC Tumba College namwe ndabemera cyane kandi usuhuza n'abanyeshuri mwiga muri IPRC ya Kicukiro n'abanyeshuri mwese mwiga muri IPRC ya Safi ubwo ni Huye Butare nabo barabyumva cyane inshuti zanjye nyinshi cyane muri izo kaminuza zose mvuze bazishoje cyane kandi ndasuhuza na Principal yereka nawe ndamusuhuje abana n'abari bica mwese mwigisha muri kaminuza yereka n'abandi bose bigisha muri izo kaminuza zindi navuze abana ndabakunda cyane kandi bifuriza kugira umunsi mwiza.